bantegeka gusinya jye na musaza wa madamu ariwe muramu wanjye, baratubwira ngo nidusinye bamubage barebe mu nda ikibazo afite. Tukimubaga bigeze preto tugisinya mu masaha saba z'amanywa, ava mu byuma aravuga ngo siboma nawe tewo preto nawe sheri, ati murasinye bambazwe ngo nimwumve ko Imana ivuze. Ava mu byuma aravuga ngo Imana irambwiye ngo nta cyuma kizangera ku mubiri. Kubera ko nubwo yari deforme, ntabwo bigeze yabyaye neza nk'ababyeyi bose basanzwe, nta kibazo yigeze agira. Ubundi umubyeyi amaze kubyara nta nkurikizi biba byarangiye, ariko we yahuye n'ikigeragezo gikomeye, yahise ahura n'izo ntambara zose. Yesu rero ni mwiza, yampa umutima wo kwihangana njya gusenga ndamusengera, ariko gusenga kwanjye ntabwo kwigeze gukuraho umugambi w'Imana. Icyo gihe madamu bigeze saa sita bagiye kumukorera operasiyo, nibwo bagiye kumukozaho icyuma kugira bamukorere operasiyo barebe ikibazo afite mu nda, yahise yitaba Imana. ahita yitaba Imana iramuhamagara. Imuhamagara bitunguranye kuko ntabwo byari muri gahunda, nta kimana yari yarambwiye. Ndabasuhuje cyane nshuti bakunzi ba Buhoka TV. Amazina yanjye nitwa NIYONZIMA Beatrice, bamwe banzi kuri kamera ntabwo bakunze kumbona cyane imbere ya kamera, mba ndi inyuma yayo, ndi kubaha amashusho meza mbageza ijambo ry'Imana nk'uko bisanzwe buri munsi. Nk'uko mubibona kuri kamera za Buhoka, dufite umuntu abantu bamwe baramuzi abandi ntibamuzi, ni umukozi w'Imana. Agiye kudusangiza ubuhamya bw'urugendo rurerure rw'ubuzima yaciyemo n'ubwo arimo muri iyi minsi. Tugiye kumuha ikaze rero, aratangira twibwira, ubundi adusengere dutangire ikiganiro cyacu cy'uyu munsi. Karibu cyane mukozi w'Imana, ugiye gutangira utwibwira, uradusengera, ubundi Imana irabana natwe kandi ndabyizeye. Murakoze cyane. Reka dusenge Imana dutangire twibwira abantu, ariko mbere yuko tubibwira reka tubanze dusenge. Turagushimiye Imana yacu, turagushimiye kuri uwera, turagushimiye kuri Imana ikiranuka. Nta yakubanje nta nizaguheruka, kuva kera kose abakwiringiraga bari mu mahoro, tugufite nitwifuza undi murengezi. Tugushimiye uburyo ki uturindira ubuzima no muri ibihe bikomeye bya korona, wagiye ubana natwe, wabanye n'Abanyarwanda, wabanye n'abantu bose batuye isi, nuhabwe icyubahiro. Warengeye pfubye n'abapfakazi, nabyo ndabigushimiye. Aka kanya rero tugiye kubwira abantu ijambo ryawe, tugiye guhumuriza abantu bawe kugira ngo babashe kubohoka imitima. Yesaya yaranditse 41 aravuga ngo mubwirane ibyururutse imitima. Mu yandi magambo, turashimira Imana yashyizeho ibinyamakuru bitandukanye kugira dutambutse ijambo ry'Imana n'ubuhamya kugira ngo abantu babohoke. Mana sabiye umugisha iki kinyamakuru Buhoka TV, baduhaye ikaze Mana, ndagira ngo abantu bose bazumva ubu buhamya ndetse n'ijambo ryawe tuza gutambutsaho. Mana uze kugira icyo ukora, buhindure benshi. Turagushimiye ko uduhaye ikaze, kandi na bene wacu bene data dusangiye ubwami no gucunguzwa k'umwami wacu Yesu Kristo. Mana baze kumva ubuhamya bugiraho bakura naho bashyitsa. Dusenze twizeye izina rya Kristo Yesu, amina. Murakoze. Nitwa Theoneste Niyonzima, ndi umukristo mw'itorero rya DPR, paruwasi ya Nyarugu, paruwasi ya Gasogi, umudugudu wa Ndera. Hanyuma ndi umugabo, nk'uko mubibona ndakijijwe, ariko ndi umugabo nkaba n'umugore. Abantu benshi bazi ku izina ry'umudamu cyangwa se umugore, akaba ariyo mpamvu iki cyamakuru Buhoka TV bantumiye kugira ngo mbashe kubabwira, abantu bose bunkurikiye mbabwire uburyo kinabaye umugore. Ndashimira Imana rero duhaka akanya, nuko ndi kandi nuko nitwa. Imana ishimwe. Ndagira ngo rero tubahe ubuhamya, tubabwire ko nta hantu habaho Imana itakura umuntu, nta n'ahantu habaho Imana itageza umuntu. Mvuka mu karere ka Gisagara, umurenge ni uwa Mamba. Hanyuma navutse nk'abandi bana, ariko mvuka bigoranye cyane kuko mama yambwiye ko mu kuvuka kwanjye byagoranye, kuko mu mateka yampaye yambwiye ko nari umwana mubi kandi muto, ngo navukiye amezi 7. Babaho rero ni impamvu mvuze navutse nk'abandi bana. Impamvu mbivuze gutyo, mujya mwumva abana bitaba mu 7 barabana baba baravukanye ngo amezi 7.
ni muri ubwo rwego rero ngo nanjye navutse muri ubwo buryo hari ikintu nza kubabwira gitangaje nuko n'umwana afite umunsi wa none nawe yavukiye amezi arindwi mujya mwumva rero hari ibintu Imana ikora ariko ifite inyungu kandi ndashimira Yesu kuko nta kintu kibaho Imana ibitazi Imana ishimwe nkuko nari mvuze ko mvuka mu majyepfo rero uyu munsi wa none ndi mu mujyi wa Kigali ndashimira Kristo kandi nanone ko yanzanye muri Kigali tukaba turi muri Kigali ni byiza ndabishimira Imana Kigali tuyibayemo kubera Yesu rero Theoneste muri kumva cyangwa mubona ndashimira Imana ikintu gikomeye ejo bundi ku itariki 22 hari kuwa kane ntekereza nimba nibuka neza nari ndi kuva mu rugo aho ntuye ndera ndi kwerekeza Nyagasambu kubera haro dukorwa makora ngeze ahantu bita ikabuga ntarahagera neza imodoka ya fuso duturuka inyuma nari ndi kuri moto iradukubita turataruka twikubita hasi ngenda nk'ubu umutwe muri kaburimbo mfite ibikomere bitandukanye ishimwe Imana nuko Yesu yandinze urupfu Imana yankuyeho urupfu simbizi neza ko unkurikiranye Imana ihabwa icyubahiro ahiyo mageze mpereza Imana icyubahiro ko Imana yongera iminsi yo kubaho si byo gusa ndashimira Imana ubiye bitambutse umwana wanjye Imana yampaye nawe yigeze kwishyira igishyimbo mu zuru Imana iramfasha tugikuramo nabyo biruhanyije urumva Satani agenda arwanya bera mbibutse ko Satani atagira isoni ntatinya uruhinja rukivuka kuba yaruhotora rugapfa ntabwo atinya abantu bashaje kuba yabica kandi tukibakeneye Satani ntasoni agira Imana ihimbazwe rero ko Imana itubera amaso muririmbyi igeze aririmba aravuga ngo Imana ntiyaryama ngo ntiyaryama kuko twese twashira ntabwo Yesu ajya akora ikosa ryo kurangara nabayo Imana ihora mu kazi ihora itureberera Imana ibishimirwe ndanezerewe rero cyane ko Imana yangiriye neza ikamfasha ikandinda ikampa ubuzima Imana nibishimirwe ndagira ngo rero mbaho ubuhamya Theoneste muri kumva mubona kuri televiziyo Ubuhoka TV ndo mu Kristo ndakijijwe kandi mbishimira Imana ko mu rugendo maze rw'imyaka 3 mpfakaye ndacyari umukirisitu ibyo nabyo mbishimira Imana icyo kintu kiranezeza kandi mbishimira Kristo yuko Imana yamfashije kuba muri ubwo buzima bwo kwihangana ubundi njya numva abantu bateramo inkuru rimwe na rimwe bakuvuga ngo abagabo ngo ni abanyantege nkeya ariko mu ntege nke zacu Imana yaradufashije iramfasha uyu munsi wa none ndashimira Imana ibyo mbishimiye Imana ko ndi umugore nkaba n'umugabo Imana yamfashije kwihangana muri urwo rugendo rwose impamvu nakomeje kuvuga umugore rero ndashaka kubaho ubuhamya Yesu ashimwe cyane ndabashimiye rero munteza amatwi ndagira ngo mbabwire yuko nta hantu habaho Imana itageze umuntu Theoneste umureba nkuko nababwiye ko navukiye mu karere ka Gisagara umurenge wa Mamba mu mwaka 2004 naje gufata icyemezo ndavanga ubuzima mbayemo ntabwo nabugumamo mpaguruka iwacu ibutare nza kuza mu mujyi wa Kigali ngeze muri Kigali 2005 nibwo nakoze akazi kagoranye ariko nkakora ariko mbanje kubaho mayibobo nabaye mayibobo nari mfite ingangi y'ikinyoni nza kuhava nza kwiba pavura ahantu bita kiruhura hariya hasi hari isoko Yesu aramfasha icyo gihe nubwo nibaga Yesu yaramfashije icyo gihe yari yarampaye umutima yaramfashije mu mutima yari yarampaye umutima witwa gukunda ijambo ry'Imana cyangwa gusenga nari mayibobo ariko najyaga njya gusenga buri wa kabiri habaga amateraniro nkajya mu materaniro hari umuyobozi w'icyumba witwa Gatogeni najyaga numva avanga ni perezida w'inzahari ngo nawe yari mayibobo nareba buryo ki ayoboye amateraniro nawe yarabaye mayibobo nkavanga Imana ishimwe nkava turiya mugabo wamwigiraho uragiye ntabwo nazahinduka bituma rero nanjye numva nubwo nari mayibobo nkaza no mu nzu y'Imana rimwe na rimwe ubundi nkajya guhiga igihe kimwe rero nibye pavuro
baradufata batujyana Disney Futuranti hanyuma tuza kuhava Imana irihutisha buryo ibintu by'Imana bijya byihuta Imana igufite umugambi ibintu byose bikubaho bikubaho vuba vuba kugira ngo Imana igusohoze mu mugambi wayo yaguteguriye sinzi mba munyumvishije neza iyi Imana igufite umugambi iremera byose bikakuzaho ariko bikakuzaho vuba vuba kugira ngo umugambi w'Imana usohore vuba Imana ihimbazwe rero no muri ubwo buryo nanjye muri ubwo buzima bwose naciyemo nabayeho nabe ariko bimbaho vuba vuba ndihuta mva muri gereza 1940 turihuta bahita bankora dossier njya kuba mu kigo cyitwa Rezamfa Dodie giherereye 15 iki kigo nakiboneye Imana icyo kigo cyitwa Rezamfa Dodie niho nabonye ku buzima bwari butangiye guhinduka ngeze muri icyo kigo hari umugabo witwa Grafiki Karisti niwe yari director ndamushimira ko yatwakiriye ahari bari muri America Imana imuha umugisha yatureze neza yaba umubyeyi mwiza Imana imuha umugisha ndetse n'abareze bose bareraga muri icyo kigo cyitwa Rezamfa Dodie dufite agahinda kuri uyu munsi wa none baragihagaritse cyarahagaze ntabwo bacyakira abana ibikorwa byo kwakira abana leta yarabihagaritse ariko bumve ko batubera ababyeyi beza baduhaye uburere badukora ku kintu kitwaga kunywa kore baba badutoza uburere ni naho naboneye kujya kwiga nize primaire mba muri icyo kigo nakibayemo imyaka 8 kuba muri icyo kigo rero byaje gutuma mpindurirwa amateka hari ahantu Imana igutereka ikaguhindura ubuzima ikakwicaza mu bundi buzima ubundi Rezamfa Dodie wenda kuba tumva igifaransa ntabwo nzi neza ko abantu bose bumva igifaransa Rezamfa Dodie bivuga abana b'Imana nkicera muri icyo kigo numvise ko koko nanjye ngezemo abana b'Imana numvise rero shimi Imana ne naho Imana atangiye kunkundisha ibintu cyane by'ijambo ry'Imana nababwiye ko nkiri mu muhanda najyaga njya gusengera kiruhura ngeze muri icyo kigo rero noneho Imana iramfata kuko numva ko ndi umwana w'Imana ntangira kujya njya gusenga nkajya indera hari urusengero kuri chapelle ya ndera tukava 15 tukazamukayo twiga kubatizwa twigira umubatizo turabatizwa Imana iradufasha ndashimira Imana rero yuko muri urwo rugendo rwose Imana yagiye ibana nanjye Imana ishimwe Theoneste rero nababwiye ko nakibayemo imyaka 8 nza gusohoka 2013 niho nakivuyemo maze kwiga nari ndangijemo secondaire narangije kuyiga Imana ingirira neza maze kwiga secondaire 2015 nza kumva ubuhamya bw'umukobwa witwaga Dusenga Imana Makire ariko wari warisku izina ryitwaga sura mbaye akaguru kumbabaro kubera amateka ye kuko yari yararwaye kanseri wabaramukingiranye biza kuba ngombwa ko uwo mukobwa nawe Imana imukiza ibintu byose Imana ibikora ifite impamvu Imana akije umukobwa kugira ngo wenda tuzahure nawe ari ibintu Imana ikora ifite impamvu uyu mukobwa yitwa gasura mbaye akaguru kumubabaro Yesu amuhindurira izina yarasigaye yitwa sura nzuri yari umuvuga butumwa rero mu buryo bw'indirimbo ndetse n'ijambo ry'Imana kandi yarafite ubuhamya bukomeye Imana yamukije kanseri yaramaranye imyaka 15 nza kumwumva rero atanga ubuhamya kuri radio inkora mutima fata nimero ze nkuko nanjye ninza gusoza mbaha nimero zanjye kugira ngo nimba hari icyo wanyunganiraho kuri ubuhamya mbahaye cyangwa se ari cyo wambwira cyo kumpumuriza uzagikore dukeneye abantu mu buzima busanzwe umuntu akenera abantu jyewe nkenera abantu ndabakeneye kugira ngo mumbe bugufi mumpumurize rimwe na rimwe naha twicaye dukeneye abantu abantu batuba bugufi abantu badufata babakatubwira ati nimukomere mperutse kwigisha hamwe ijambo ry'Imana munaramamagara arambwira ngo n'ukuri Imana iguha umugisha iyo umbwiye ngo Imana iguha umugisha birafasha iyo umbwiye ngo Imana yabanye natwe hari umumama umwe mu gihugu kimwe ntababwiye yaramamagara arambwira ngo numvise ubuhamya bwawe kuri Afrimax TV numva buramfashije maze kubwumva nari ngiye kwiyahura none sinkiyahuye menye ko Imana ishobora byose urumva rero dukeneye abantu ibyo byaranejeje nawe ndagukeneye kugira ngo umbwire nimba hari icyo wumvise muri ubuhamya cyahari aho bwa bwukuye dukeneye abantu rero muri ubwo buryo rero uyu mukobwa nanjye naramuhamagaye mukeneyeho ikintu gikomeye nge nari mayibobo nanyeneye kwa mu buhamya nyirizina ariko arambwira ati rero ntabwo byakunda aka kanya ariko amitari cyarambwira ngo iki gihe n'iki tuzahure twaje guhura rero
duhurira ahantu mu butabwo kwa Masasu ampa ubuhamya arambwira ngo Imana ngiriye neza mu buhamya yampaye naraturitse ndarira numva umutima wanjye umugiriye emotion mu muzanzwe ndashimira Imana ko yangize umugore mu wundi mu buzanzwe bwa temo mu buzima bwa Teo ngire emotion ngira amaranga mutima yo gukunda abantu nkunda abantu vrema nkunda abantu kandi kabishwa nkunza abantu na Yesu yakunza abantu bayo bibiwe Imana yavuze ijambo rikomeye iravuga ngo kuko Imana akunza bari mu isi cyane byatumye utanga umwana we kinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho uru rukundo Imana dukunze rero nanjye nirwo rumbamo bituma nanjye nkunda abantu n'ukuri si ukwishushanya ngira umutima ukunda abantu uyu mukobwa mpa ubuhamya ngira emotion ndarira ndamubwira tireka nanjye ngo ubuhamya amaze kumbwira gutyo amaze kumubwira gutyo ambwa ati nta kibazo muho buhamya nawe ndise mbonararize hanyuma abavandimwe nta umenyaho ahuko bizagenda nahise mukunda numva ntitaye ko yari yabanaga n'umuga bw'akaguru mbona ari umukobwa rwose wampumuriza nanjye nkaho muhumuriza musaba ko twakundana icyo gihe musabye ko twakundana uyu makira arabinyemerera turakundana urugendo rwacu rumara umwaka umwe dukundanye dufiyansanya muri icyo gihe cyose 2016 twakoze ubukwe Imana idukorera ubukwe ariko niho nababwiye ngo nta hantu habaho Imana itakura umuntu na hantu habaho Imana itageze umuntu abantu benshi bibazaga buryo cy'icyumba cyakora ubukwe byatangazaga abantu ndetse abantu benshi bahuruye kuza kureba ubukwe rimwe na rimwe hari igihe abantu bazahurura baje kureba ibyo atari nimwe bagufitiye ahubwo ari ukugira ngo barebe nimba koko Imana igikora mbibutse ko Imana yacu igikora Papa wacu aracyakora data arakora uko yararejo n'uyu munsi n'uko akiri ntabwo Imana yapfuye n'Imana abantu benshi usanga bagera mu bibazo n'ibigeragezo bagashaka kwihakana Imana uko data yarejo n'uyu munsi n'uko akiri Imana iracyakora rero ndagira ngo mbabwire ngo Imana yabanye na makire kera n'uyu munsi wa none iracyakora Imana mukije kaseri nange ingira neza inkura mu bumayibobo iyo Imana iracyakora rero 2016 hari ku itariki 22 buke ari 26 dukora ubukwe icyo gihe aratorongera baramuroga satani rero burya nawe agira imbaraga bavandimwe agira imbaraga ariko hejuru imbaraga z'abademoni imbaraga za satani ndashimira imana ko hari imbaraga z'imana hejuru imbaraga z'ibikurwanya hejuru imbaraga z'ibikugendaho hejuru imbaraga z'ibikugendaho buri munsi hejuru imbaraga z'abarozi ndajya nkwibutsa ijambo rikomeye hari imbaraga z'imana kwibutsa impamvu utapfuye muri ibi bihe bitandukanye nuko imana yakuhagazeho Imana yagiye ibana nawe yagiye yitambika hari ibintu Imana yagiye ikora ku buzima bwacu mpamvu tukihumeka nuko Imana yabanye natwe haleluya muraza kumfasha Theoneste ubundi mu buzima busanzwe nitwa no stress je suis no stress nitwa no stress kubera iki nabonye byinshi byambabaje nta marira nkunda kugira kuko yo narize arahagije bisehashika ndaza kugera kuri icyo kika mbabwire buryo kinarize nkageraho nkatuka n'Imana Imana yarambabariye Nda kubwira abantu nkavuga ngo nimugatuka Imana kubera ibigeragezo murimo. Nasomye bibiri irambwira ngo nugamburura mu makuba gukomera kwawe kuwa kubaye kubusa. Theoneste nigeze nagamburura. Igihe kimwe madamu amaze gupfa ndaza kuhagera Imana imfashe kandi uze kuntega amatwi. Madamu amaze gupfa nibwo nagamburiye mu makuba muri ya makuba narindimo ntuka Imana ariko naje gusaba Imana imbabazi yarambabara Imana ihabwe icyubahiro yo kabyara. Tonero uyu muri kureba uyu mubona nyine uyu mwumva Yesu icyo gihe adukorera ubukwe ariko nabwo bugoye bugoye bavandimwe bugoye ariko isezerano ry'Imana naho ryatinda rizasohora imbi Imana yavuganye nawe kakubwira ngo uzabaho nubwo bajya kuraguza ibimeze gute umugambi w'Imana ni mwiza ku muntu w'Imana nta muntu n'uyu waburiza mu mugambi w'Imana Mana yarabwiye madamu ko uzamukorera ubukwe icyo ni icya mbere imubwira ko izamuha umugabo wize icyo yari yagikoze imubwira ko izamuha urubyaro ibyo zose Imana yarabikoze ariko nubwo abantu barwanya umugambi w'Imana ntabwo bazawushobora umugambi w'Imana ni mwiza ntawashobora umugambi w'Imana hari rero 22 madamu baramuroga aratorongera baramubura iwabo twamubonye saa 11 muri aho saa 11 tumaze kumubona nibwo bamenyesheje urumva ubukwe bwasaga nkaho bwapfuye kuwa gatandatu 26 ubwo yagiye kuwa gatanu 22 ariho dusezerana ubwo bamenyesha ko bamubuze
2026 hari saa 11 niho nagurutse mvi Kigali ngi rwamagana gusaba ngeze rwamagana nageze hafi saa 12 nkigerayo turasaba vuba tugaruka gusezerana tugeze ku rusengero dusanga urusengero narwo barukinze urumva icyo gihe cyose nta mu pastor wari kuba agitegereje ko abantu basezerana ndashimira Imana rero Imana yakoreye aba pastor Imana ibaho umugisha icyo gihe bakoze inama bangombwa ko dusezerana saa 3 ubundi njyewe Imana ngize umustar sinzi nimba wo warasezeranye sangahe ariko njyewe Theoneste nasezeranye saa 3 z'ijoro ubundi ntibijya bibaho ni umugisha nagire kuri ritoro ryacu rya DPR barasezeranije ntabwo ubundi bajya babikora ni Imana ni wa mugambi w'Imana ntabwo bijya bibaho ko itoro sinzi itoro rijya rikora icyo kintu cyo gusezeranya saa 3 no kubera umugambi w'Imana baranyemerera ndasezerana aha rero niho nshaka kuza kubabwira ko nta hantu habaye Imana itakura umuntu naho habaye Imana itageze umuntu ariko kandi Imana iducisha mu bikomeye kugira ngo uzatugire abantu bakomeye mpamvu Imana igucisha mu bigeragezo undeba unteza amatwi no kugira ngo Imana ishobora byose iguhe ibizafashisha abandi mu gihe gikwiriye Imana ishimwe Tewo rero tugeze mu rugo tumaranye icyumweru na madamu ntangira kwiga ishuri rikomeye ubundi nari nzi ko ubwo nshatse umugore ari bwo ubuzima bwiza butangiye hari ibintu tujya twibwira mu buzima ariko ibyo dutekereza binyuranye cyane n'ibyo Imana itekereza kubera ko Imana avuze ijambo rikomeye iravangwerega nzibyo nibwira nzabagirira ntabwo ari ibibi n'ibyiza kugira ngo mbare mu mutima byo muzabona mu nyuma imigambi y'Imana n'ibyo Imana itekereza bitandukanye n'ibyo utekereza haleluya bitandukanye cyane muri urwo rwego tewo nibwo jyewe bibiri icyo gihe maze gukora ubukwe nageze mu rugo tumaranye icyumweru nk'uko nari mbivuze madame atangira kujya yikubita hasi yajya muri toilette nkasanga yikubise hasi se nibiki urumva zambaraga zamurwanyije ari umukobwa ngo tudasezerana zakomeje kumukurikirana kandi bibutse yuko kuba uri umuhanuzi kuba uri umuvugabutumwa ndagira ngo mbwire abakristo umuntu heza amatwi ku isi yose mu nyumba kuba ukijijwe ntibivuze kutahura n'ibigeragezo ahubwo komera muri ibyo bigeragezo urimo kuko ibi bigeragezo nibyo bidutegurira kuba abantu bakomeye iyo umuntu aciye mu bigeragezo nagiye mbona abantu benshi barizwa n'ibigeragezo ubugenge ntabwo nkunda umukristo w'umwana ntabwo nkunda umukristo w'umwana ngo bamvuze ngo urirakaje ngo waburaye ngo urarakaye hoya umukristo nyamukristo aca mu bigeragezo muzabaza amateka y'intumwa intumwa zacuye mu bigeragezo nkunda umugabo burya Pawulo yaciye mu bigeragezo uzasoma igitabo kibyakozwe n'intumwa Prito uzasoma igitabo Paul yandikiye itorero ry'abakorinto ba kabiri ibice byaho 12 murongo wa 11 murongo wa 24 yavuze buryo cyari kwirata buryo cyawuciye mu bigeragezo haravanga ibihe bitanu nakubiswe inkoni 39 abakorinto ba kabiri 11 murongo wa 24 agenda abwira bene se ababwira ibintu yaciyemo bikomeye ababwira intambara yahuye nazo muri uru rugendo rero mu rugendo rw'umukristo nta mikino ibamo bisaba kwihangana rero nanjye nahuye n'intambara n'ibigeragezo muri urwo rugendo nari ntangiye numvaga ko ubwo nshatse umugore ari bwo ubuzima bwiza butangiye ahubwo nibwo nari ntangiye ishuri rikomeye Imana itangira kunyigisha ishuri madamu najya kureba nkasanga yakubise muri toilette nkategeza ko umuntu azaza nkaterura nkajyana mu buriri najya muri dushe nkategeza ko umuntu azagaruka nkababara nkamubura bavandimwe nahuye n'ikigeragezo ariko ikigeragezo cyose utizaniye Imana igikurwanire ngira umugisha madame asama ku itariki 26 z'ukwa 8 tumaranye ukwezi hanyuma amaze gusama icyo gihe ababyeyi mu nyumva mu nteza amatwi ku isi yose muri kunyumva by'umwihariko abari hano mu Rwanda ndabakunda ababyeyi nkunda kuvuga ngo nkunda ababyeyi cyane ababyeyi ndabakunda buri umuntu udakunda ababyeyi sinzi by'umwihariko ababyeyi ni babiri hari umubyeyi w'umugabo hakaba n'umubyeyi w'umugore buriya nkunda ababyeyi b'abagore nimbivuga gutyo ntimunyumve nabi bavandimwe utaza kuntekereza ukundi ahubwo nkunda abagore kubera impamvu buriya abagore baragowe ariko kugorwa kwanyura hata nanjye ndi umugore nanjye ndi umugore rata nshuti zanjye nanjye ndi umugore buriya abagore impamvu bagowe kuva kera mu mateka y'abagore muzasoma igitabo cyo kubara kimwe mu bitabo Mose yanditse igitabo cya kane cya Mose yanditse cyo kubara ibice byaho 27 hari amakuru y'abakobwa ba Sarofehadi abo bakobwa ngo nta gaciro bari bafite
nta gaciro bari bafite ngo harimo abakobwa batanu muri ayo mateka yabo igihe kimwe ngo bigeze bakwimwa gakondo ariko Imana yo mu ijuru ikunda abagore mpamvu bakunda ni bigeze basenga bagiye gusenga basenga baburana urubanza rwabo ngo barushira Mose Mose abona nta kintu yabamarira aba bakobwa batanu ba Serofehadi mu kuburana kwabo baburanaga ngo iby'ukuri babunanaga iby'ukuri ngo nta gihe ngo na kimwe bigezemo baha gakondo bamaze kubima gakondo bituma aba bakobwa bashyira urubanza rwabo Mose kugira ngo ababuranire Mose yumva birakomeye bituma haguruka ashyira urubanza rwabo Imana ageze imbere y'Imana ngo Imana imubwire ijambo ryiza iramubwira ngo abakobwa batanu ba Serofehadi baburanye iby'ukuri ntuzatume batahabwa gakondo muri wene wabo nase Imana ishimwe rero aba bagore rero cyangwa aba bakobwa batanu ndashimira Imana ko abagore nabo bahawe ijambo rata mwahawe ijambo nange rega nishyiramo kuko nange nzi neza ko nubwo ndi umugabo ariko ndi umugore ndaza kubabwira ahantu nabaye umugore kandi nukuri numva ndi fieri je suis fieri wo kuba umudamu nakomeje kubivuga kenshi mfite inshingano z'ababyeyi Imana ibaho umugisha Imana yabahaye agaciro mwahawe gakondo namwe muri abantu bakomeye muri abantu bakomeye iyo ngeze kuri iki cyigisho numva shimye Imana kandi nukuri Imana ihabwa icyubahiro Imana yarakoze yabagize ababyeyi ubundi ikintu kiranga ababyeyi cya mbere ni impuhwe nange izo ndazigire cya kabiri namaranga mutima nange ndayagira ikindi kiranga ababyeyi ubundi ababyeyi bavuga neza ntabwo ababyeyi bavuga nabi Imana ibaho umugisha rata Mane bahumera umugisha ariko tutirenganyije n'abagabo bagenzi banje mwabagabo mwe namwe muneza amatwi muri abana beza kuko mudahashe ntabwo twakwirira mutabonye ibyo muduhahira Imana igibaha icyo muduhereza Mane baho umugisha kuko muravunika ariko kuvunika kwanyu niko gutumwa natwe tubaho Mane baho umugisha kandi Yesu abampere icyo mutima yanyu yifuza Theoneste rero niyo nzima nkuko navuze icyo gihe madamu ahura n'ibyo bigeragezo amaze gusama avira kunda mwababyeyi mwe munteze matwi murumva ari ikintu cyoroshye kuvira kunda ababyeyi mu nyumva bya bigeragezo byose nagiye ncamo byabintambara ntabwo Imana yigeze induhura ngo nibuze nigeze nasenga isengesha umunsi umwe ndabwira ngo kuwiteka we ndagushimira ko wampaye umugore mwiza kandi wankuye mu buzima bwa mayibobo ungirira neza unyubakira urugo ariko ndarushye mwami ndarushye dore impamvu ndushye iyo ntabwo ndi yobo ibi bintu byose ntabwo nabishobora Imana irambwira ngo ngucunda kenshi ngucunda ngushakamo amavuta ntacaceka iyo Imana ikubwiye rero ijambo nk'iryo riri gasopo hari igihe ujya gusenga Imana ikakubwira ngo ceceka kubera impamvu zayo iyo Imana itaragucunda neza iri kugucunda itarageza aho ishaka kuvamo amavuta ayo mavuta azafasha abandi amavuta azahumurira abandi ayo mavuta Imana igukuyemo niyo akomeza abandi amavuta arahumura iyo imaze kugukuramo amavuta ayo mavuta n'abayumvise bose bamenya ko ari Imana yabikoze kugira ngo uzahumurire bene data impamvu nice imbere ya kamera ndetse no kubera yuko Imana nkuye mama avuta kugira ngo abafashe Imana ishimwe Teo rero uyu mugore atangiye kujya ahura n'icyo kigeragezo nsenga Imana irambwira ngo humura impamvu nkukorera ibyo byose no kugira ngo mbone uko nzakugirira neza madamu rero avira kuri yo ndasenga Imana irayikiza izakomeza konka irakura igeze mu mezi arindwi hari ku itariki 25 z'ukwezi kwa gatatu 2017 nibwo madamu yafashwe n'uburwayi bukomeye amaze kurwara hanyuma mujyana kwa muganga tugeze kwa muganga bahita bamukorera operation madamu ahita abyara umwana ategeje igihe nimunyumvire namwe abyara umwana utageje igihe na bya bibazo byose naciyemo Imana ihite ibyaza umwana utageje igihe bibaho rero kuri Afrimax TV nababwiye ngo biba ariko siko bizahura nange reka kuri Hohoka TV mubwire ngo bohoka umutima ibikurwanya byose n'ibikugendaho bibaho ko bishobora kukugeraho ariko Imana ifite imbaraga ifite ububasha ni Imana ikomeye ni Imana yagukura muri icyo kigeragezo ni Imana yagutabara bibaho ko umuntu abyarira amezi arindwi nta gitangaza kirimo bibaho ko wanabura bibaho ko washaka wagera mu rugo ukanabwirirwa cyangwa ukaburara urugo ni ishuri bibaho birashoboka
Niko Yeremiya mu maganya yaganye ibice byaho mu gitabo cy'amaganya ya Yeremiya ibice byaho bitatu murongo 31 yaravuze ngo nubwo Imana ibabaza umuntu ntabwo ihora imubabaza iteka izagera he mugirira ibambe bibaho ko Imana yakubabaza Imana yageze yabwira Abisirayeli muri Zaburi ya 66 murongo wa 10 iravanga kuko Imana waratugerageje uyu ni Mose yahavuze amagambo waratugerageje waducishije mu muriro no mu mazi uratugerageza Imana igigerageza nabyo bibaho ahubwo si ikibazo mfite ahanga bakiristo umuntu azamatwe mujya mwemera ikigeragezo cy'Imana kikabagera uzi ko Imana igerageza mujya mwemera Imana bagerageze kandi kugerageza kw'Imana Imana kugerageza igira ngo irebe kwihangana kwawe yabwiye abisirayeli ababwira ngo mbacisha inzira z'ibizigu kugira ngo mbone uko nzabagirira neza nimwitondere ibi muzagerayo ariko nimutitondere ibi muzagwa mu butayu nta kindi Imana gituma Imana ibacisha mu nzira zigoye no kugira ngo Imana ibone uko izabagirira neza nange rero impamvu Imana ngerageje yari ifite umugambi mwiza wo kugira ngo izangirire neza ndabiziteho wenda bambonye mu bihe bishize ntabwo ari uko narimeze vraiment amaze kubyibuha maze kumera neza nuza kumbona uraza kubona ishusho itandukanye na Theoneste uzi mu minsi ishize nari nanutse ariko umaze kwiyakira maze kumva ko Imana ifite ububasha ikibazo dufite gikomeye nuko abantu benshi batemera kugeragezwa n'Imana buriya mu bantu nkunda abasirikare ntabwo umusirikare ahabwa ipeta atari kure ndetse n'igihugu cyacu iyo kigiye kukohereza kurunda ubutumwa bw'amahoro babanza kubacisha ku ikosi kugira ngo bemererwe babambara izindi mbaraga impamvu nta yindi mpamvu Imana natwe tugerageza kugira ngo tuzabe abantu bakomeye ntabwo waba umusirikare w'igihugu udafite ahantu waciye utaraciye ku ikosi mwemere ikosi ry'Imana muri Yesu habamo amakuba amahoro habamo amakuba no kugeragezwa bibaho ntabwo mbateye ubwoba nimukomere ariko kandi dukwiye kubwiza abantu kuri tukababwira ko ibi bintu by'Imana nta mikino ibamo bisaba kwihangana utegetswe rero hejuru y'ibyo byose gutunga impano yitwa kwihangana impano yitwa kwihangana indangagaciro yo kwihangana mu Kristo wese unteze amatwi ukwiye kwitunga mugabo akakubwira nabo ukihangana mugore akakugerageza ukihangana umwana wabyaka kugerageza ukihangana mpamvu mabwira kwihangana nanjye narihanganye tewe narihanganye unteze amatwi uri ku isi uri muri Amerika uri muri Australia uri mu Burayi uri hehe urihangana utegetswe kwihangana tewe yonza kutunga iyo mba ntafite impano yitwa kwihangana mba narasaze naranagiye nkaniyahura ariko Imana yashimwe yampaye impano ndayigusabiye nawe wambi ndagusabiye muvandimwe mushiki wanjye mukuru wanjye papa wanjye mubyeyi wanjye Imana ikuhe impano yitwa kwihangana Yakobo yanditse urwandiko rwa Yakobo yaravuze ngo hahirwa uwihanganira umugeragezo kuko namara kwemerwa azakwambara ry'ubugingo muraza kumfasha mwihangane nagiye mvuga ubuhamya ariko nshyiramo n'ijambo ry'Imana kubera impamvu hahirwa uwihanganira umugeragezo kuko namara kwemerwa azambikwa ikamba ry'ubugingo ry'Imana asezeranije abayikunda Mani shim. Rero muri icyo gihe madamu amara kubyara ku itariki 25 z'ukwezi kwa gatatu 2017 aha niho natangiriye kubona ikigeragezo gikomeye ku buryo utakumva amaze kubyara ahise ajya kuri womboni ahita atangira kuzana amazi mu nda madamu atangira kujya azana amazi mu nda bomboni mazuru amazi agenda aza mu nda ari menshi agenda nav hazaho kuva akava murabyumva mwababyeye mu ndeba kuva hanyuma yamara kuva nyine biba byinshi mu nda naho amazi akagenda yiyongera tutazaturuka hari ibintu bitubarega tuba tutazaho bidaturuka amazi tutazaturuka ndetse agenda agira ikibazo cy'ukubura umwuka ibyo byari byarankomereye cyane byari ikigeragezo gikomeye bituma rero bamuha transferi bamujyana sehashika tugeze sehashika bangombwa ko bamukorera operasiyo kugira ngo bantegeka gusinya je na musaza wa madamu ariwe muramu wanjye baratubwira ngo nidusinye bamubage barebe mu nda ikibazo afite tukimubaga bigeze bamwa preto tugisinya mu masaha 7 z'amanywa ava mu byuma aravanga ngo siboma nawe tewo
Pluto nawe Sheri ati murasinye bambazwe ngo nemwumva ko Imana ivuze ava mu byuma aravanga Imana yarambwe ngo nta cyuma kizangera ku mubiri kubera ko nubwo yari deforme ntabwo bigeze yabyaye neza nk'ababyeyi bose basanzwe nta kibazo yigeze agira ubundi umubyeyi amaze kubyara nta nkurikizi byarangiye ariko we yahuye n'ikigeragezo gikomeye yahise ahura n'izo ntambara zose Yesu rero ni mwiza yampa umutima wo kwihangana njya gusenga ndamusengera ariko gusenga kwanjye ntabwo kwigeze gukuraho umugambi w'Imana icyo gihe madamu bigeze saa sita bagiye kumukorera operation nibwo bagiye kumukozaho icyuma kugira bamukorere operation bareba ikibazo afite mu nda yahise yitaba Imana ahita yitaba Imana iramuhamagara imuhamagara bitunguranye kuko ntabwo byari muri gahunda nta kimana yari yarambwiye ntabwo Imana yari yarasezeranyije urugo rwo kuzatunga iminsi ingahe amezi arindwi nduze ko ari arindwi kuko twari tumaranye amezi umunani afite inda y'amezi arindwi ntabwo ibyo byari muri gahunda ntabwo nari narasezeranye n'Imana ibyo ngibyo ihita imuhamagara bibaho ko umugore mushobora kumara n'amezi abiri yonyine akanapfa mujya mwumva uriya muhanzi bita Oliva we bamaranye ngo icyumweru n'imbere nanjye twamaranye amezi umunani rata bibaho nimukomere bibaho ko ushobora kuburara bibaho ko ushobora gushaka urushako rukaba nabi ariko muri ibyo bigeragezo byose mujye mukomera mwihangane kuko ahangaha n'Imana iba bakeneye kugira ngo muzafashe abandi mwabwire impano Imana itanga ikomeye kuruta izindi n'impano yitwa burya kwihangana Imana ishimwe madamu rero amaze kwitaba Imana niho nahise ntangira gutuka Imana ndabwira ngo wa mana we uri umugome ndayituka unyica umugore ndasakuza emwe mvuza n'induru se hashika abantu benshi baranzi tewo mvuza induru ndavuga ngo yoo Imana ni ingome yoo irabesha yoo yamasezerano yose yambwiye yoo yarambeshye reka da Imana rero burya ntabwo ibeshye ibintu byose yavuze izabisohoza ariko kandi urwandiko rw'abaheburayo ekereza ari igice cya cumi na kimwe sinibuka neza uwo murongo ariko hari ijambo rivuze ngo abo bose bapfuye bakizera batarahabwa ibyasezeranijwe kuba Imana yavuganye nayo ntibivuze ko itagucyura kandi Imana yaravuze dufite basogokuruza bacu bapfuye abo bagiye batarahabwa ibyasezeranijwe ahubwo babirebaga bibiri kure bagahita bavuga ngo twebwe turi abashyitsi n'abimukira ubundi iyi si ntabwo ari iwacu umuntu aherutse kumbaza umunyamakuru kuri Afrimax arambaza ngo ubundi ko abantu benshi bakunda gutinya urupfu wowe ubyumva ute ndamubwira ngo n'ubu Imana impamagaye nagenda bavandimwe muneze amatwi gupfa k'umukristo ni inyungu kupfuye yizera nanjye ubu Imana impamagaye n'ubu tuvugana nagenda ejo bundi satani yari agiye kunyica numvaga naramusuzuguye naramubwiye ngo satani wahombye kuba utanyisha ubu nari ntabwo nkipfuye kuko buriya ubishobora guhita unyica ariko Imana mpagazeho ntabwo nzapfa rero gupfa umugambi Imana utaragerwaho Imana ihimbazwe satani ntakagusuzugura ngo agutere ubwoba aguteze agakomere aguteze ibintu nk'ibyo ngo wumve ko birangiye umugambi Imana uba ukiguriho Imana nyorengere kubaho rero ntabwo Imana yigeze yishimira ko nataha igihe kitageze madamu rero waragenda agenda nkimukeneye nkimukunda urumva amezi arindwi na k'umunani mwamukiri mu kwezi kwa buki mugikundanye byinshi cyane ko yari umukozi w'Imana nakundaga kumujya agasengera tubyutse saa kumi saa cyenda hari isaha twagiraga gusenga agapfukama agasenga akanyaturaho umugisha w'Imana ibyo narabikundaga ariko ndashimira Imana yuko uyu munsi wa none n'umwana wasigaye asengera umwana yasize umunsi wa none n'umugabo muraza kumfasha ndaza kwifashisha amafoto ibyo mvuga ndaza no kubibereka umunyamakuru turi kumwe araza kumfasha tubereka amafoto Imana imuha umugisha Theoneste uyu mukobwa nababwiye ndaza kubanza mbereke buryo kinakoze mu bwa saa tatu bitabaho ariko ndashaka guhita ngera ku kika cy'ukuntu nabaye umugore urumva deja madamu we namushyinguye yapfuye byarangiye ahubwo aho Imana nyigisha ishuri ry'umugore ni hehe reka mbanze mbere ku buryo kinakoze mu bukwe uyu ni madamu twakoze ubukwe ngira ngo murabibona
ubu bwari ubukwe bwa Theoneste. Yego, uyu ni Theoneste, ubu ni ubukwe bwanjye na madamu. Uyu ni madamu rero Makire Dusenge, kuba muzi uyu ni Makire. Uyu ni madamu wanjye, iyi ni ifoto ya madamu. Yego, iyi ni madamu. Ndabereka shoboka makeya kugira ngo dore n'indi ahatwari muri dote. Yego, iyi ni ifoto yo muri dote twagiye gusaba. Dore n'indi twagiye gusaba. Iyi ni madamu itwaga Dusenge Makire. Ngira ngo murabona ko ari umugore mwiza, kubura umugore nk'uyu urabona byoroshye bavandimwe. Ntabwo byoroshye. Aha twari turi gusezera urubyiruko tubabwira ngo bye bye, tuvuye mu rubyiruko. Mbese twari twakoze ubukwe bwiza bushimishije. Reka ndekeraho. Imana ishimwe ko yankoreye ubukwe kandi ikabukora neza saa tatu. Bwabaye saa tatu, ubundi kuri invitation kuri invitation bajya bavuga ngo gusaba no gukwa saa tatu za mu gitondo, gusezerana ni saa munani. Jyewe rero ntabwo ari uko byaba bimeze, gusaba no gukwa nasabye saa kumi n'ebyiri, nsezerana saa tatu z'ijoro. Imana yarahabaye, yankoreye ubukwe, igira neza. Rero madamu amaze gupfa, Imana inyigisha ishuri ry'ukuntu abagore bagowe, ariko rata nubwo mwagowe Imana izabagororera. Imana izabaha ijuru. Dore aha nize guheka, aha niho nize guheka uruhinja, aha narampetse uruhinja, aha niho nabaye umugore mwiza, niga guheka. Kandi uyu mwana yari ari muri kuveze za tariki nababwiye yavukiyeho, n'igihe yavukiye 25 z'ukwa gatatu 2017 nibwo uyu mwana yavutse. Uyu muhungu yavutse atageze, urumva umwana w'amezi 7 nyine yari perimetiri. Dore ngo yaryamye muri kuveze. Rero muramubona ari muri kuveze neza, yakibagabaga. Abantu benshi baranze abaganga bakibagabaga bo ni inshuti zanjye cyane, kubera ko nari narabaye nk'umusazi, nabo byarabayobeye tuyu mugabo rwose. Imana ibahe umugisha, ndanabashuhuje abaganga bakibagabaga, muri ababyeyi beza. Imana igikomeze ibahe imbaraga zo gukora uriya murimo, nawo ntiworoshye wo kurera bari abana bo nyine wo. Imana ibahe umugisha. Rero ndashimira Yesu. Aha nararaga ngaramye, iyi ni ifoto, iyi foto murabona uko imeze. Nararaga ngaramye nkamwiyubikaho kugira ngo akwize ibiro, kwa muganga niko bantegekaga. Imana ihimbazwe. Impamvu navuze ko nta hantu habaho Imana itakura umuntu, uriya mwana mureba, dore uyu munsi wa none aha angana uko angana. Nababwiye ngo ndi umugore mwiza, dore naramureze ahageze, Imana yaramfashije. Uyu munsi wa none ni umusore mwiza, Imana yamuhaye n'akagare. Imana yamuhaye akagare, arakanyonga, ukabona ni ibintu bishimishije. Iyo turi kumwe aransetsa, njya kuza yambwiye ngo panga ugiye hepa, mpita numva ndanezerewe. Rero nta hantu habaho Imana itakura umuntu, murabona ko yakuze. Kandi ndashimira Yesu wampaye amata, ndashimira Yesu wampaye ibiryo, Imana ikamderera umwana. Nawe unteze amatwi, uyu kwiheba Imana iracyakora. Yesu ariho, Imana irenyigisha ishuri ryo kuba umugore. Nize kuranjika, igihe kimwe nigeze koza umwana nyara mu kanwa. Bibaho k'umwana yakunyara mu kanwa, uri umugabo kiga iryo shuri, kiga guheka, nize kuranjika, niga ibintu byose, mbese mba umugore. Iyo umpamaga umugore rero numva Josifieri wo kuba umugore, kuko ndabikunda, mfite inshingano rero z'ababyeyi, kandi mbikora neza. Imana iramfasha, nkunda umwana wanjye, si n'uyu wenyine, n'abandi bana ndabakunda, kuko naciye mu buzima bwa mayibobo, nabonye ukuntu abana baba bameze mu muhanda, bababaye, babanywa ibiyobyabwenge. Benedata mwe muri mu muhanda, wenda ushobora kuhura n'iyi video ukayireba, najya nkubwire ngo nta kiza cy'umuhanda, uve mu muhanda. Imana igufiteho umugambi mwiza, Yesu aragukunda, Imana igufiteho umugambi mwiza.
Mana rero ni data, Mana ramfashije inkura muri ubwo buzima bugoye, nta hantu haba Imana itakura umuntu. Narimaye bobe Imana impindura ubuzima, inkorera ubukwe, nyuma yabwo Imana ingira neza inyigisha no kuba umugore. Ubu ndi umugore mwiza, maze imyaka itatu mfakaye. Rero komera rero uneza amatwi. Mana iguhe umugisha. Nitwa Theoneste, Theoneste Niyonzima. Madame, Mana iduha umugisha. Ndashaka ko dusoza dusenga Imana. Mbasengere. Tutarasoza hari ibibazo byinshi cyane Theoneste tugomba kumubaza. Amazina y'umwana, abanza tubwire amazina y'umwana. Wasanga hari akwita papa kanaka, nubwo watubwiye ngo uri umubyeyi, uri umudamu mwiza, ariko ubungubu bakwita papa kanaka. Amazina y'umwana, umwana yitwa ngo iki? Murakoze. Yitwa yari bizi Cyubahiro Brave. Yari bizi Cyubahiro Brave. Aya mazina ntabwo ndi buyavugeho ibyinshi, ariko nagiye mwita nandi ageze kuri 12. Yego. Ayo mazina rero na mazina bitewe n'ibyishimo, ko nabonaga Imana igenda imukuza, ko nabonaga agenda anejejo, umwana w'ikibondo murabizi, araseta atangiye guseka. Ariko nubwo hari akantu ntababwiye, Imana ikomeza kutugerageza kugira ngo ibone ibuhamya, turemere ubundi buhamya. Uyu mwana nawe abana n'ubumuga. Uyu mwana abana n'ubumuga. Abana n'ubumuga bwo kutagenda, agenda acumbagurika, aracumbagira nk'uko nyina nawe yacumbagiraga. Yagize ikibazo amungwa igufwa, ubu ni ukuvuga ngo igufwa rye ry'ibumoso ryaramunzwe. Namujyanye kwa muganga biranga, ubu ntegereje icyo Imana izakora. Gusa bamuhaye ubuvuzi bw'ibanze Gatagara, bamukoreshereje urukweto. Urumva rero Imana, kandi numva nta kintu bintwaye, kuko Imana yemeye ko avuka ikamukora muri kuveze bavandimwe, izanamuvura, azamuha uburyo, imushakira uburyo avuzwe, abone uburyo avurwe akire. Imana ishimwe. Amen. Imana ishimwe cyane. Papa Brave. Ni Brave? Ego, nishimiye cyane. Turakwishimiye cyane kuri buhoka, watubwiye ubuhamya bwiza butangaje, kubera yuko ntago byoroshye kurera umwana w'uruhinja noneho uri umugabo. Turagira ngo dusobanurire imbaraga zo kurera uwo mwana. Uratubwiye ngo naramuranjikaga, ngo naramwambikaga. Ese nk'umugabo ibyo bintu wabitekereza ute? Hari abantu benshi bamara gupfa akaragafata umwanzuro wo gufata umwana akamujyana. Ese hari nk'abamama b'inshuti zawe cyangwa ufite na famiye ntawamenya? Ese kuki uwo mwana utamutanze ngo ababyeyi cyangwa abandi bamama bamurere, ugafata inshingano ukavuga ati mfashe risike ngiye kumurera, ibizaba byose nzabyakira? Tubwire izo mbaraga, ahantu wazivanye, ukuntu wabitekereje, mbese gufata umwanzuro wo kuvuga ngo ugiye kugumana n'umwana wawe. Murakoze cyane. Imana yagize neza impa umutima. Warumbajije uti kuki ntamuhaye famiye cyangwa abandi babyeyi? Mu Kinyarwanda kivuga neza ko nyine umupfu ari wafata hanuka. Numva umwana navanye muri kuveze mureze, kandi bari bampaye inshingano kwa muganga zivuga ngo njye mwiyubikaho, ntabwo nagombaga kumutanga. Cyakora naje kumujyana kwa nyirakuru amaze kugira imyaka 2, kuko nari maze kubona buruse. Hari ibintu ntagiye mvuga ari kubera igihe, ariko naje gucishamo mbona buruse. Mani ma buruse njya kwiga kaminuza y'IPRC Karongi. Hanyuma cyakora nayihagaritse ejo bundi kubera ubwo burwayi bw'igufwa ry'umwana wanjye. Narabihagaritse kujya mu mukuri cyane muvuzi. Rero mama ariho, mukecuru wanjye ariho, ariko ari Butare. Nubwo ari Butare ntabwo nagombaga kumujyanayo kubera ko nta bushobozi bari bafite. Urumva uruhinja rwa perimetri kujya barwiteho, kandi jyewe uriya mwana yari imfura yanjye. Kandi urumva madamu yaramusigiye, yabonaga impamvu yamusize, yabonaga ko nzabishobora kurera. Rero ntabwo nigeze mutanga, kandi naramwirereye. Yego. Ni igitangaza cyane kubona umuntu n'abamama, cyane cyane nk'umuntu ubyaye imfura, biragoye kurera umwana w'uruhinja. Njya mbona ababyeyi benshi gufata uruhinja byabananiye. Kugaburira uwo mwana nk'umuntu w'umugabo, abana tuzi ko umwana w'uruhinja amuhibere,
ndashaka udusangize gatoya tubwire ikintu wabigeragezaga kugira ngo umwana umugaburire umwana w'uruhinja nta menye agira abatarabasha kurya ndetse no kunywa amata bibabigoranye ibyo bintu n'amata wayakuraga hehe nta kazi wari ufite nta kazi wari ufite sinzi n'imbungu warabyaraje kugenda neza ukakabona ntago ari kubasha gufakora akazi n'umwana ibyo bintu wabihuza gute kugira ngo ubone amata umwana anywa ubuzima kugira ngo ubuzima bw'umwana bugende neza amafoto twe twabonye umwana ameze neza cyane abonya meze neza cyane imana yagiye bafasha ariko akira uruhinja wabigenza gutuba byitwaraga munte nk'umuntu w'umugabo kandi ubonye umwana bwa mbere ndakiye ku ngubu wende ubonye umwana wa kabiri ufasha byakorohera kuberako stage warayirangije warize warabirangije uwo mwana wa mbere wabyifataga munte abyitwaye mode ya murakoze cyane kumbaza ariko abanyamakuru namwe murabaza murabaza ariko mubajisha cyiza imana iguhe umugisha kumbaza icyo kibazo madamu amaze gupfa nahuye n'umugisha w'Imana navuga ko ari umugisha kubera ko murabizi ko abagabo tutagira amabere nigeze nasenga isengesho mbwira Imana ngo mana nta sono ugira kubera ko wajyanye umugore wahaye amabere jyewe unsiga ntafite amabere uyu mwana azabahate ariko Imana irambwira ngo nigiye mfite amabere Yesaya 1:2 iravuga ngo nyumva wajuruwe ntega amatwi wasi we nawe nkeje abana ndabarera mu yandi magambo Imana ifite amabere nibazaga ku buryo kinzajya mpe ku mwana Yesaya nanone 43:3 hari jambo Imana yivuza ubwayo iravuga ngo ni munyumva ba Yakobo abona atere mu kivuka nige wahetse kandi nzaheka bivuze ngo Imana ifite amabere ikagira n'umugongo wo guheka mu yandi magambo nko kwarumbaje ngo amata nayakuraga he Imana se ntifite amata nagiye mpura n'umugisha w'Imana bavandimwe ndashimira itorero rya DPR cyane paruwasi ya Gasogi by'umwihariko ndabashimira mudugudu wa Ndera waramfashije ku buryo utabyumva paruwasi iramfasha yose Imana ibahe umugisha imusave bampaye amata urumva bakoraga bashyiragamo nabo buri abantu rero nubwo dusengana cyangwa duterana ariko namwe muri abantu umuntu w'umugabo uhetse najyaga mpe ku mwana nkamuheka muri porte bebe imbere kunda nkamushyirira kunda gutya abapastor babibona turi amubyeyi tukamugurira amata kandi nta nakazi nagiraga n'ubu ntako ndabona ndacyarera impuwe z'Imana nizo zitubeshaho ntabwo niyemera mu buzima busanzwe sinjya niyemera nagiye mbona umugisha w'Imana rero abavandimwe bakamfasha icyo gihe madama akimara gupfa hari abantu bagiye bamfasha bashyira amafaranga kuri konte ndanifite nk'amafaranga nk'1,500 byo gukurikirana uwo mwana ari akantu ntababwiye nakomeje kuvuga akava ngo nta hantu habaho Imana itakura umuntu uyu mwana nubwo mubona ameze atyo yaje kurwara uburwayi bukomeye muri kuveze asa nk'upfuye dushaka n'umuti wamuvura urabura Imana ikoresha umuzungu w'umushinwa aza mu hariya kibagabaga antegeka kumuteza ishinge rushinge rimwe bamuteraga narwishyuraga 60,000 icyo gihe Imana yari yashyize amafaranga kuri konti 400,000 urumva narifite amafaranga Imana yagize neza erega nibyo namabwiye ngo dukeneye abantu nshobora kuba nafite amabere ariko ufite amata ukanzanira amata umwana akanywa Imana ikamukuza muri ubwo buryo nshobora kuba nafite akazi ukazana ikiro cy'umuceri ugashyira brave yari ibizi ibyo nabyo bibaho nubwo buryo rero Imana yabikozemo Imana iramfasha niyo umunsi wa none mu buzima busanzwe Imana igenda ikoresha abantu nkabona Imana iramfashije utaza kunyumva nabi bavandimwe ntabwo sabiriza mbona ukuboko kwera kw'Imana kuko nimba ukorera Imana ntabwo Imana yatuma bijya bishoboka ko wenda byabaho ariko kenshi na kenshi Imana yemeye ko bingeraho igenda inirwatiriza nkabona ukuboko kwera kw'Imana Imana iramfasha mbona amata ndamurira hari ikibazo mbajije ngo ababyeyi bamwe na bamwe birabananira jyewe rero Imana nyicisho ryo shuri ry'abagore naraye nicaye uzikuntu uruhinja ruvuna rimwe rwigeze kurira numva ntayo umutwe saa tanu z'ijoro babyaye mwaragowe ariko ndanabakunda Imana ibaho umugisha kwihangana kwanyu uzikuba umugabo yasinziriye wowe uri kurira n'umwana nabyo birababaza nibwo nabenye ko agaciro k'umugore yagowe njya nkunda kubwira abagabo nkababwira ngo bagabo mukunda abagore banyu nubwo ntari pastor rekoreka mbigisha iki kintu bagabo mukunda abagore banyu namwe bagore mugandukira abagabo kubera impamvu iyo uri umugabo ugomba gukunda umugore wawe kubera ko umugore wawe buriya yaragowe
Ujye usinzira utekereza ko umugore yicaye araye ku mwana, umwana ari kumunyarira mu buriri, umwana yicaye, umwana yamunaniye, wowe uri sinziririye. Aha rero niho agaciro k'umugore kagaragarira, jya umukunda kuko hari ibyo agufasha wowe utashobora. Jyewe rero Imana arabinshoboje, ndara nicaye, uruhinja rukarira, rimwe rwigeze kurira nanjye ndarira. Sinzabyibagirwa ijoro rimwe, umwana yarananiye, sinarinzi ibyo ari byo, kumbi ngo cyari cyo mu nda. Nza kubaza umuti, bampa bambuwa, cyo bita bambuwa ndamuha. Umwana mbona agari ubuzima, gusinzira noneho ntangira nanjye kujya nsinzira. Ni ishuri nyine, icyo bita ishuri, habamo mibare, habamo este, habamo ibintu bitandukanye, icyongereza, ishuri ni ishuri. Iryo shuri rero nariciyemo, yose aramfasha, umwana arakura, Imana iramfasha, nari mfite bibere eshatu, nkajya nziteka, nkamenya kuzitunganya, nkamuha amata, namuhamaga amata yitwaga Francere. Mata nkayatunganya neza umwana nkamucomeka bibero. Arahenda yaguraga 185,000. Nayamushyizeho mukuye kuyo bitaga Celia. Mata yitwaga Celia yaguraga 111,000. Uretse ko icyo gihe bayakuyeho ngo bashanze atujuje ubuziranenge. Guverinoma y'u Rwanda yakuyeho kubera ubuziranenge atari yujuje. Hariho seri ariko nza kumushyira kuri Francere. Mana iramfasha rero Francere, Mana ikajya impamata, twahura n'umuntu ndanamuzi nkajya kumva tiyuti uwo mukozi w'Imana ni wowe. Ati Mana irambwira ngo nguhe 500,000. Nkongeranye. Hari umugabo umwe muri iki gihugu ukomeye yampamagaye, Imana imuhamagaye, imusanze, arampamagara kuri Kanombe, arambwira ngo Imana irambwiye ngo ninguhe amata. Ibihumbi 32,000. Ubwo icyo gihe nahise nguramo amata y'umwana, urumva nubwo buryo Imana agiye imureramo, mbona ukoko kw'Imana. Shimire buri wese wagize uruhare kugira ngo umwana abeho, ndetse n'ubu Imana ibahe umugisha, Imana aramfashije, Imana iduhane umugisha. Rero murakoze, ndagira ngo dusenge mbasabire umugisha. Sinzi nimba hari ibindi mwambaza. Turi kugana ku musozo. Wakoze umurimo utoroshye kurera umwana w'imyaka 3 n'undi muntu wese yamurera. Nubwo nabyo bitoroshye, umwana w'imyaka 3 abana bose baravuna, basabwa kwitabwaho cyane. Ariko ugiye inama abagabo gusa, ntabwo dusoza n'undi ntakubajije iki kintu cyangwa utagira inama abagabo. Abagabo benshi usanga nimba n'umugore abyaye ndahekana kandi urumva yabigizemo uruhare, ugasanga umugabo aritahiye yageze akaguru ku kandi, hari umwana umwararira afasha atanyina ibitenge, narafatanyina ibitenge, nta kintu ari kumufasha. Ndakeka wowe warabonye ko ibintu byose bishoboka. Gira inama abagabo batajya bafasha abagore babo. Wowe wabikoze kubera ko wagize ibyago, ariko wabonye ko byose nabyo bishoboka. Nubwo wabikoreshejwe n'umuruho, ariko byashoboka ko n'umugabo usanzwe ashobora gufasha umugore we mu kurera abana babo, kandi ibintu bikagenda neza, umugore atavunitse cyane. Cyane cyane nk'abagabo bavuga butumwa. Hari igihe nk'abagabo bavuga ko mwashaka n'abagabo bavuga butumwa, ugasanga umugore aravunika cyane kandi nyamara umugabo yabimufashamo. Gira inama abagabo batajya bafasha abagore babo. Mbarira ikibazo kigoye, ntabwo nzi nimba bibaho. Ntabwo nzi nimba hari abagabo batafasha abagore babo, kubera ko buryo abantu basezeranye kubana karamata, bafite inshingano zikomeye zo kubana mu byiza no mu bibi. Rero umugabo waba udafasha umugore we, nawe yaba afite ikibazo gikomeye. Cyakora wenda ubwo bivuze, wenda ufite uko wabibonye cyangwa se buriya hanze aha tugenda twiga. Ariko urakoze cyane, birashoboka wenda ko haba hari umugabo wa mugani ushobora kudaha agaciro umugore we, yamara nko kumushaka bageze mu gihe gikomeye, ushobora no kumushaka akarwara kanseri y'ibere, tangira kumva atakira umugore wawe. Ariko buriya ni umugore wawe kubera ko Imana yaramuguhaye, utegetswe kumukunda. Navuze ijambo ndavuga ngo nubwo ntari umupastor, ariko ndifashije ijambo rivuga ngo bagabo mukunda abagore banyu. Namwe bagore, rega urugo ni ishuri. Niyo mpamvu buriya abantu bashatse badasezeranye rimwe na rimwe nubwo bahura n'ibigeragezo, kuko ntibigishijwe indangagaciro z'urugo. Nta mupastor wamuhuguye, nta mushumba wigeze umuganiriza. Rero wowe wasezeranye ukaba uri umukirisitu warigishijwe umubano icyo ari cyo, ugahura n'ibigeragezo nk'ibyo nahuye nabyo. Utegetswe gukunda umugore wawe, utegetswe gukunda umugore wawe ukamukunda, icya kabiri ukamufasha. Aba bagore rega nabo ntabwo ari ibimashini,
ntabwo ari bimashini mugomba kubakunda cyakabiri nimba umugore wenda ari gusonga ubugari wowe wicaye mu rugo kugereka kaguruka kandi huko umunyabikuru abivuze ntabwo ari byo kuba umuntu umugabo ntibivuze kutafasha umugore wawe cyo hari ikintu nakundiraga madamu iyo yabaga ari guteka nafataga amashuka nkafura nkumva ko nawe ari umuntu nkundi ntabwo ari mashini no mpamvu guverinoma yacu yahaye agaciro abagore ntataba mama ndabakunda cyane mujye mwihangana ariko namwe mwabagabo mwe mukunda abagore banyu ndabizi ko rero n'ubundi mubakunda ariko inama nabagira bene nk'abo badakunda abagore babo kandi ari n'abakirisitu biranashoboka nk'uko bivuze hari igihe umuntu yitwa ngo ni umukirisitu w'umugabo ajya kwigaburo cyo ni icya mbere cya kabiri ni n'umuririmbyi cyangwa se n'umuhazi nk'uko hari ubimbajije ageze mu rugo yigire mu bintu agiye ku diambia rimwe hari utuntu twateye muri iyi minsi nta twa telefone za WhatsApp akajya kuri WhatsApp umugore ubwo agiye mu gikoni umugore umwana ararize ngo umwana ntiyamunyarira donc ni umusirimu ibyo rero ntabwo ari byo ndagira ngo mabwire mu abagabo mwe umugore ni Imana yaduhaye kugira ngo idufashe n'umufasha kandi na warananirwa mba umubiri nk'uwawe nimufashanye numvaga ari cyo nabifuriza mujye mukunda gufashanya nimba ari mu gikoni umufashe kandi namwe bababyeyi mwe mujye mwubaha abagabo banyu hari imirimo abagabo bagenewe hari n'iyo mugenewe ariko muri iyo mirimo yose mujye mufashanya mbifurije gufashanya nibwo urugo rwa gikristo rurama kandi rukabaho neza iyo abantu bafashanya abashyize hamwe Imana irabasanga iyo abantu bahuje umutima Imana ibana nabo ndagira ngo dusenge njye ngo dusenge indangagaciro yo kubana mu mahoro mujye mubana mu mahoro mufashanye kandi hari ijambo mushumba wacu Reverend Antoine ndamuvuze sinjya nkunda kuvuga abantu ariko uyu mushumba ndamukunda Reverend Antoine yigeze yatwigisha umubano tujya gukora umubano tujya gusezerana na madame yatubwiye ijambo rikomeye n'ubu nashaka kubafashisha yaratubwiye ngo bana banjye rero urugo ntabwo rwubakwa n'ikindi ntabwo rwubakwa n'amafaranga nubwo nayo ari mu rwubakwa n'ijambo ryitwa mbabarira iri jambo ryitwa mbabarira ndamubaza ate se mushumba kubera iki aratubwira ngo ku mpamvu ebyiri icya mbere mu buzima busanzwe abagabo dukunda icyubahiro kandi umunyarwanda ngo yaravuze ngo uburyo bw'ubwo ngo amafuti y'umugabo ngo nibwo buryo bwe ibyo bintu rero ngo abantu barabyitwaza ngo ari abagabo ugasanga bishe ibintu mu rugo ngo nuko ari abagabo ngo amafuti y'umugabo nibwo buryo bwe ngo ibyo bintu ugasanga bigize nka dendo ibyo ntabwo ari byo icya kabiri ndamubaza ndetse ku badamu bo kubera iki aratubwira arambwira ngo abadamu impamvu bo ngo bateye nk'abana barizwa n'ubusa ntibabasha kwihangana ngo kubera iyo mpamvu kutihangana kw'abagore no kuba abagabo bakumva ko ari abantu bakomeye mu rugo ntibabashe guca bugufi aratubwira ngo iyo abantu bananiwe kumva ko bagomba guca bugufi urugo rurabananira ariko iyo umwakoze ikosa undi akamusaba imbabazi umugore yakora ikosa akihutira gusaba umugabo w'imbabazi n'umugabo nubwo uri umugabo ugasaba imbabazi umugore ngo urwo rugo ruraramba mushumba aho uri nimba unyumvishije nimba utananyumvishije wenda n'igihe abantu bazabikubwira mana ubwo umugisha iyo ni indangagaciro wandemyemo nafashisha abandi guca bugufi mu rugo bituma urugo rugira umugisha bituma urugo rubaho neza mbifurije rero kubana mu mahoro kandi nta hantu haba Imana itakura umuntu uriya mwana wanjye yarakuze Imana aramfashije nari ngeze mu gihe cy'urupfu madamu amaze gupfa nanjye numvaga ndi umupfu nari narananutse meze nk'agati ariko Yesu aramfasha umunsi wa none Yesu angirira neza ndiyakira ndakomera je suis no stress ndi umuntu ukunda kwisekera ukunda rega Imana ikunda kwishima Imana ntabwo Imana igira akara ukwibonye ntabwo Imana ipfa kurakara namwe mujye mwihangana mwisekere reka dusenge Imana iduhane umugisha tutarasoza batubwiye ko uri umunyeshuri wajeje guha umwana ubufasha bwo kujya kwa muganga kwivuza ntabwo twamenye umwaka wahagarariyemo kwiga kandi kuraje irashimishije cyane kubona arafashe umwanzuro wo gusubira ku ishuri kujya kwiga kaminuza nibyo bikenewe wabonye amahirwe ntabwo wapfushije ubusa turashaka kumenya gahunda yo gusubira ku ishuri iteye bimeze bite abantu batangiye kwiga
Sinzi nimba rero nawe ufite ukomeje gusubira ku ishuri cyangwa warabihagaritse burundu. Abanyamakuru ndabakunda murasetsa cyane. Buriya iyo umuntu afite inshingano zigoye zikomeye bigusaba gukora ibikomeye kubera izo nshingano. Kandi hagati y'amagambo abiri cyangwa se ibintu bibiri ukora ikihutirwa kuruta ikindi. Kwiga ni byiza, akazi ni keza, ibintu byose ni byiza, ariko nta kintu kibaho kiruta ubuzima bw'umwana. Urambaje ngo nzasubira ku ishuri, mbona narasuspanze narabihagaritse, sa nkaho nabihagaritse, ariko Yesu naca izindi nzira nzongera nige. Ubu ndi kuvuza umwana nkuko nababwiye muri iminsi ishize namujyanye Gatagara. Urumva ntabwo naba ndi ku ishuri ngo nze njye kuvuza umwana akenera ibyo kurya, ibintu nk'ibyo akenere kurya, kwambara, ibintu nk'ibyo. So rero nsa nkaho nasuspanze, ariko Yesu nancira inzira nkongera nkabona ubundi buryo, cyane ko nari kuri buruse ya Leta. Imana nimfasha, ishobora no kumpa amafaranga nkaririhira. Kwiga byo bibaho, bihoraho, ariko ubuzima bw'umwana bwo ushobora kurangara bukagucika. Ndi kubukurikirana rero nasabinga Imana, nsaba n'uburyo ngo Imana incire inzira umwana wanjye azavuzwe nk'uko ndamukunda umwana wanjye. Yitwa yari ibizi icyubahiro Brave, yari ibizi rero ko byose bizambaho, yari ibizi. Andi mazina navuze ubutanza yababwira Yesu aduhana umugisha. Mureke dusenge. Turagushimiye Imana, turagushimiye ko nta hantu habaho utakura umuntu, nta n'ahabaho utageza umuntu. Ndatekereza ubu buhamya hari ababwumvishije. Ntukabure icyubahiro turi imbere ya kamera tukuvuga neza. Isi yose niyumve kuri Imana ishoboye, abanteze amatwi niyumve kuri Imana ikomeye ifite ububasha. Wamfashije ndi umugabo, unyigisha ishuri ry'ukuntu umugabo yaba umugore. Urandinda, urandengera, urampumuriza, umihumure, unkurira umwana muri kuveza, uramurera, umuhamata. Ndabigushimiye. Wakoresheje abakozi bawe baha umugisha isi yose. Hari abakoze baha umugisha, abasengeye, abasuye bakamba bugufi, bakampumuriza, bakampa kwihangana, bakasabira kwihangana, baha umugisha. Mwami, nakuvugaho iki kindi uretse kuvuga ngo ni wamamare n'ushimwe. Ubuhamya ntanze, ndagira ngo buri wese ahindurwe. Ndasengera buri wese unyumvishije mu gihugu arimo, yaba uri muri Amerika, uri mu Burayi, hari muri za muri Aziya, muri za Europe, abo bose nubagirire neza. Muri Afrika yose ishosho media nuyiha umugisha. Bohoka TV, reka abantu babohoke. Nubwo bari mu bigeragezo n'intambara zitandukanye z'uburyo bwinshi, ariko humuriza, ingo zasenyutse. Ndasengera ingo, kubera ko ingo habamo byinshi, kuko nanjye nahuye n'intambara n'ibigeragezo mu rugo. Ubwo madamu twari tumaze kugera mu rugo agatangira kujya yikubita hasi, ntarabitekerezaga. Izi ni intambara zo mu rugo umuntu atavuga buri wese ngo azumve, ariko buri wese afite intambara. Ndagira ngo ukize ingo, utange mihumure, kandi utange ihumure. Senge abana bakiri muri kuveza barwaye, bafite bavukiye amezi arindwi, nubagirire neza. Ababyeyi bari barwaje, nubagirire neza. Utange ubushobozi, uhamata. Abagize ibyago bagapfusha, nabo nubahumurize. Turagushimiye kuri Imana ishoboye, turaguhimbaje kuri Uwera. Mwami, ntukabure icyubahiro tugihumeka. Tuzakuvuga neza kugeza dupfuye, mu izina rya Yesu. Amen, amen, amen. Mwaganirizwaga na Theoneste. Imana iduhane umugisha. Amen.